Wekhile mani kabi kabi kabi. Kamanzi ni igikosha biranze rwaragagaye hambirwa. Kigira utyo. Igiti kibarangure muri ano mabiki. Barangura epfiriye twigendere. Sha, ndizera ko ahantu tukinaze hari umuntu uzarabukirwa. Nta muntu uzakibona. Ibyo bigomba kuba bizwi, ubwo reka negikeho. Ariko urabona ko ziriya nama zawe ziba zikenewe. Iyo ntabwo inama zigaza abantu b'abagabo. Yego. Urabona ko ibintu birimo kugenda bicamo neza. Ariko bose ntabwo turi kumwizera muri ino minsi. Nanjye ntabwo ndi kumwizera, ushobora kuba hari ikintu apanga n'abapolisi. Bose buriya nta kintu ari gupanga, nta kintu yihishe inyuma. Njye ndimo ndabibona buhoro buhoro, ariko humura tuzamuvumbura, reka tugende tumuneka buhoro buhoro. Umutekano muri uno mujyi ariko ni murakara. Numvishije amakuru y'uko ngo bagiye kohereza indi patrouille ize kudufata. Ikaze irenze iriya. Reka natwe tubwire bose yongere amafaranga tugura izindi ntwaro zirenzeho noneho. Turahindura uburyo. Cyangwa se duhindure agace ko gukoreramo. Siko bimeze. Ni uko nguko bimeze. Ya. Noneho ubwo bosi rero ukuza kumuvugisha ku ikoro. Ubwo turi buze kumukorenga nyine. Tukamubwira Tumugezeho izo ko akazi plan. twagasoje. Siko bimeze. Niko bimeze. Dore nta n'ikiraka aheruka kuturangira. Ahubwo mukorenge vuba vuba, akubwiye ngo iki? Bose hari ikintu aba atangaza kizima mwana. Ubwo ni bwa bugambo bwe budafite. Urabona ko akazi tugakoze neza. Ubwo akazi tukarangije twakomeza tukigendera. Reka twigendere ntari. Akasha turujugunye mu mabyisha. Hari ahantu nta muntu uzarapfa. Nta. Mugomba gufatikanya rero, mugomba gufatikanya mukamenya yuko byanze bikunze imijyi yose ari iyanyu, ari mugenzi wawe yahuye n'ikibazo ukaba wamufasha, nawe wahura n'ikibazo nawe akagufasha. Apana kuvuga ngo uriharira hamwe nawe yiharira ahandi. Cyangwa se duhinduranye. Ahubwo Icyo cyaruta. Icyo cyaba ari igitekerezo kizima cyane. Uriya mujyi we uzawushobora? Nzabamara ariko. Uzabamara se wemerewe kurasa? Nzakoresha imihini. Uzakoresha imihini, wenda kuze wanayikoresha. Akapana ukeka ko ngira ijoro hano Yampaye inka. Biri. Se biri kutavuga bimeze bite? Uyu mwari se? Uyu mwana Ute mukobwa? Ngo rero ukuntu bimeze, twagiye cya gihe tugitandukana tugiye hahandi kuri patrouille, twagiye twisanga muri quartier Dobandi. Rero badusanze baturya mbushi, mugenzi wanjye nabo baramufata, twese bahise batujyana. Tukigerayo rero bahise batuboha. Intwaro twari dufite zari nkeya, twabuze ukuntu tubarwanya, batuboshye. Njyewe nari mfite amafaranga ndayatanga barandekura, nta kintu bangiza. Mugenzi wanjye nasanzeyo we bamukomerekeje. Ko na n'ubu ntabwo ndasobanukirwa, kuko njye nakure ndabona ntabwo uzanye mugenzi wanjye, ahubwo ndabona uzanye undi mukobwa. Uyu mukobwa avuye hehe? Uyu mukobwa nawe bamaze kumutocaringa bahita bamurekura aragenda. Rero bamubabaje cyane, nari muzanye ngo tumucumbikire kuri sitasiyo ya polisi. Mugenzi wanjye rero we bamusigaranye, gusa nyine turaba ku musada ndabereka ahantu batujyanye, ahantu bari bari kudutocaringa. Urumva abantu bahaguma. Numva nta kintu cyo kuvuga afande w'umukuru ubwo niwe. Afite gahunda yo kugira icyo yatubwira. Gusa hagati aho ngaho uyu mukobwa, reka tubanze tugere mu kanya gato, tubanze tumuhamagare ubutabazi bw'ibanze. Turi kuza navuganye na muganga, ambwira ko nyine ari buze nyuma y'amasaha 2. Muganga twavuganye ari ahantu nyine. Ese afande, ko nta kintu tubwiye? Umva gahunda ukuntu zimeze. Natumije abapolisi 10, urumva, buri gicumbi. Ndashaka ko babafasha umutekano wose, urumva, mugafata abo bantu bananiranye aho bava bakagera. Igikenewe ni ukubanza kubahoza mugenzi wacu bataramukura mu maguru. Nabo nyine, nabo ngabo niyo mpamvu nyine nanjye nabatumijeho. Ku musada w'abapolisi 10 waba ari mu kiya wenda nka tarani pe. Icya mbere, abo natumije barashoboye. Ushobora gutumiza tarani ariko ugasanga nta mbaraga bafite nk'iz'abo ngabo 10. Ariko afande, ikibazo kiracyari cya kindi, naho wazana 100 utazaremererwa kurasa ngo ukoreshe imyitozo wahawe, aho ngaho n'ubundi urwishe yanka ruracyarimo, afande. Reka tubanze turebe uriya musada ugiye kuza, urumva, byanze bikunze umusada ugiye kuza nzi ko ugomba kubikurikirana byose. Ko uyu muyobozi w'umujyi wa ruguru wenda we. Byose fandi, uwo musada nutazi wabo bagenzi bacu turabareka. Nanjye nakemera nkajyayo. Njye numvaga rero twagendaga tukajya kumureba uko tungana gutya. Yego. Ahubwo ukamanza ugakemura ikibazo cy'umukobwa. Uyu mukobwa we hari ibyo tugomba kuganiraho. Reba uko bagufasha sangahe. Saa 7:30. Za nijoro. Ubwo wari wavaga hehe? Nari mvuye muhira njya ku kazi muri uno mujyi w'ino. Saa 7 z'ijoro. Twahuriye muri uwo mujyi nyine, twari turi gukuramo patrol. Amabandi akimara kumfata, uriya mukobwa ubona namusanzeho aho bari bamufatiye nawe. Rero nyine twari turi kumwe aho hantu bari badufatiye. Ariko uriya mukobwa amugarutseho saa 7 z'ijoro, umwana w'umukobwa ubwo yamaraga iki? Erega birumvikana, no guturuka mu cyaro, umujyi ntabwo asanzwe awumenyereye. No guturuka mu cyaro atamenyereye umujyi nabyo nyine biri mu byafekita nyine imigendere ye tu. Ayo mabandi yamwangije cyane se? Uko biri bamukomerekeje, hamwe aramujyana hanze, sinzi ibyo yamukoresheje. Urumva bamwangije cyane. Umukobwa nawe ntabwo twemerewe kumurekura kuko nawe tugomba kumukuraho amakuru. Birumvikana. Kuko turamucumbikira ariko turamurekura tumukuyeho amakuru, kuko tutamukuyeho amakuru ntabwo byaba ari byo wasaba gukorana n'ayo mabandi. Akafandi, urumva uno muyobozi w'uriya mujyi wundi nawe yaza kutunganira muri uno mujyi wacu kuko urakabije cyane. Sinzi nimba wabitekerezaho agasigaho umwungiriza we nawe akaza akagufasha. Ariko ubwo ko numva ushaka imisada myinshi cyane, ahandi byagenda gute? Fani. Kugira ngo hariya niho umutekano upfa honyine, n'ahandi hose umutekano upfa. Naguciye mu ijambo, ibyo mugenzi wanjye avuga nibyo. Hariya hakenewe umusada munini cyane pe. Mwese ayo mabandi wabonye ari timu y'abantu bangana iki? Timu y'abantu bagera nko muri 20, ariko bafite intwaro zikomeye. Rero kujyana pistori ku ntuza kuri mashini gari, urumva ko bidahura. Si byo nari ndimo mvuga. None ngo nitwahuke mu bantu nk'abo ngabo n'imihini. Afande arimo aradushuka kandi nawe abizi. Wowe nujya mu nama uzabiganirizeho n'abayobozi babigukuriye, kuko natwe tubikuganije nk'aho dukuriye. Ntacyo bazagutwara n'ubundi nawe uzababaza kandi natwe tubarize. Afande, ubuzima bwacu buri Tudatinze numvaga twambara fomu, umukobwa tukamusiga aha ngaha. Niko bimeze aya masaha tukareba. Ndetse kandi buriya nimba muzi ko mubasize muri ya karitsiye, nidushaka ntaba ariho tujya, turabafatira mu yindi karitsiye. Kuvuga ngo ugiye kubarebera aho bakoreye ibyaha ntabwo ariho tubasanga. Hari ububari hakurya yaho ariho tujya ntitubasanga. Ariko icyaba cyiza cyo ni uko twagera aho ngaho icyaha cyabereye, uwo twasanganye twamubaza location ya muhanda arimo. Nabyo birashoboka, ariko nanone byanze bikunze tukajya hakurya. Nabyo byashoboka. Turanifashisha ziriya security camera zo ku muhanda. Ahubwo. Nazo ziradufasha cyane. Ziradufasha cyane, ko uriya wa mugani ni naho tubona n'amakuru uriya mukobwa yose. Wasanga bari bafitanye gahunda. Muhaguruke tugende, ntabyo nigere rero ndebe. We, nzanira igikapu cyanjye nambarire hano, nubwo hari umukobwa aranseka se. Gira ngwino wicare hano wowe. Ngwino wicare hano. Umwanya, akanya kaho gatoya wiri, akanya ho gato. Cyangwa ugaruka wicarira aha ngaha, icara. Ko mukobwa waje mu mujyi ute ubu koko ntabwo uhemukiye? Wimukiye nde? Mu mujyi waje uje gukoramo iki? Ntabwo ibyo kwaka akazi. Ntabwo urya bwose uzi ko umeze nka nyoko. Meze nka mama se, urabona nsa nabi. Habe nawe no kumbwira ati umukobwa yarancitse yagiye mu mujyi, uraho Kigali uri kuyizenguruka, uri kubagabaga, umeze nka roho mbi. None se ari kubikubwira ate kandi waragiye? Hanyuma ibyo byakubayeho ubwo wumva, ariko ubundi aya si amaraso, aya si amaraso. None uri kubona ari iki? Mbese byakugendekeye gute? Si wowe mbaza. Kagasuzuguro kari mu maraso, kari mu maraso pe. Ariko ntabwo ari ukugusuzugura, hari igihe umuntu aba yarahuye n'ibintu kubivuga. Ukifata ugatoroka nyoko, yaba ari nyoko yaba ari njyewe, nta n'umwe ubwiye, ukifata ukaza mu mujyi. Ngewe mama narabimubwiye arabyanga, mpitamo kwizera. Ubu rero ugiye kurara hano mu gitondo, niba hari n'ikibazo waba wagize ujye ku bitaro bakurikirane ikibazo cyawe, bakimara kugikurikirana mvugisha ngo uhite usubire mu rugo. Mwese ibyo bitaro ndabizi ushaka kunyoherezaho, ariko ubundi ubwo uri umubyeyi nyabaki uri kunshora nkaho aho wangiriye inama ukajyana kwa muganga urimo uranshora. Mwese ubu uraruta akazi naje gukora. Rero bivuze ko akazi ni ushyira imbere kurusha umwana wabyaye. Ariko muri akazi kanjye ndakubaha, ubuse nyoko ko atazi ikintu nkora mu mujyi, ahubwo uzibeshya ukabwira nyoko icyo nkora. Tuzarorere. Nzakwishe se ahubwo. Wica nde? Wowe. Abo nasimbutse nabasimbutse turafatana, noneho ntabwo ngera ku mwana. Vuga gahoro batumva ko babyumva. Ari aho nziranye. Ubundi usura umubyeyi nyabaki, umubyeyi uri kunshora yanjyanye mu rugo. Ariko reka nkubaze bitari ibanga, ubu muri uyu mujyi ninde wakwifuza kugaragaza kuri umukobwa? Noneho ndi igisimba. Ntabwo urica, uri ibisimba ibyo ubifashe ukabifatanya. Noneho umukobwa uruhinja rwe. Umuntu w'umwana imyaka 15 mfite uri kumva ari ubusa. 15 wakumitse nyagukumika. Ibyo byoroshye gusa umva ningera mu rugo mama mbere na mbere nari byo kumusuza nawe zinazi ko atanabishaka, naza atabishaka nyine ko nza hano muri uyu mujyi nzahita mbivuga. Nanjye nta kintu kinshimishije nko kuba uhuye n'ishyano mu mujyi. Ubu iyo biguhira urubyiruko rwose rwo mu cyaro bari kurumarira inaha. Ariko ubundi nkubaze, warambyaye warantoraguye uzi ko yango ntabwo ari wowe papa we, abundi wazambwiye undi wambyaye nimba wumva utanyeneye uranyumvira di.